Ariko frère, nakubeshye, unyibukije imageragere. Mukumbuje hehe? Urahanyibukije, ntabwo wankumbuye. Ni ukuvuga ngo bantu b'imageragere mudukunda kandi mudukurikirana, nabo baradukurikirana. Ni ukuvuga ngo nabo bagira amateleviziyo arimo YouTube. Ubu ni ukuvuga ngo akantu kose kizeho, kuko baba bavuga ngo ni comrade nyine. Ni ukuvuga ngo urabona rero ebana. Ibyo bintu noneho birabumva inda yawe koko. We, ni ukuvuga ngo buri ukuntu bikoze, iki ngiki apfira umuntu ukirya, bacyita kadugara. Reba abafana mu nkunda kandi mu nkurikirane, niyo nabaguye ngo niyo ca nigabura. Ariko frère, nakubeshye, unyibukije imageragere. Mukumbuje hehe? Urahanyibukije, ntabwo wankumbuye. Ni ukuvuga ngo bantu b'imageragere mudukunda kandi mudukurikirana, nabo baradukurikirana. Ni ukuvuga ngo nabo bagira amateleviziyo arimo YouTube. Ubu ni ukuvuga ngo akantu kose kizeho, kuko baba bavuga ngo ni comrade nyine. Ni ukuvuga ngo urabona rero ebana. Ibyo bintu noneho birabumva inda yawe koko. We, ni ukuvuga ngo buri ukuntu bikoze, iki ngiki apfira umuntu ukirya, bacyita kadugara. Kadugara. Aba ari umubosi. Noneho iyi ngiyi rero yo, iyo bamwita umusirikare sha. Reka mbanze nkuronge. Sha, iyi channel ni iya mbere igabura. Ica n'igabura. Munkumbuje pfiriya kabisa. Ica n'igabura. Yicaye iragabura pe yakawesha uburiya abiri, none urahombye, reka nyirire yose. Ugiye kuyarya yose? Kandi yakabura akunda amandazi. Reba hano, iyi bayita knife. Knife. Iyi ni fork. Yes. Ubwo ayo mandazi urayamara? Muratangiye, bayita kadugara. Izo kadugara urazimara? Ni ukuvuga ngo Banza ugiterure kimwe gutyo Oya, nkwereke. bayitonze ariko wowe. Ndaje nkwereka noneho banze nkwereke ukuntu ubundi bikorwa. Frère, wareka kubona ryari umuntu urya irindazi na voka? Ibyo bintu ntabwo iyo nda yawe biri noneho uri bu Njyewe mu bintu byamenya nkumva nshima Imana, ikintu yankoreye Imana kurusha ibindi, yampaye inda imeze nka ruhurura. Ibigiyeho byose birahurura bigenda. Byose. Karyoshye butunda. Imana idufashe iyi voka ibiryoshye. None iki ngiki cyisatuye. Ye kubigira nka gutya turebe noneho. Nabaye nka komara agiye kubohoza umwana, bahita bagira ngo ni perezida. N'agafanta ku ruhande. N'umuneke. N'umuneke. Agajanya uzi ko Cyakora ngomba nkubwire, bayaka baragowe. Kubera iki? Kuba yabuze. Agacano kagabura uyu munsi kakunaze mu mandazi noneho. Oya, ni ukuvuga ngo ariko ni ukubera ko nta nkoko nshaka, nta cyo nshaka, numvaga Ari uko ushaka kwirira. Nashaka kwibutsa pfiriya. Ni ukuvuga ngo pfiriya n'ubundi umusirimu waho arya gutya. Ibyo nashaka Umusirimu kubereka. waho? Sha, wagira ngo guteza abantu urubwa. Ubwo uvuze yuko epfiriya nta muntu wakwigurira inkoko se? Epfiriya aho kuvuga ngo ni mu gitondo bagiye kunywa ka cyayi, inkoko barazirya. Bimeze bite? Imana azogira ngo nayepfiriya neza. Urayamara se? Ukore no ku kaneke byose bijyanirane. Urabanza ukamira ibi. Urumva? Kuvuga ngo epfiriya afata umuneke, werekera undi mara bashobora ko ndimo nanywa fanta, none agahita afata igikoma cye, agashyiramo bureba, agashyiramo wenda cya gasoya, cyangwa agashyiramo ifu y'amata, agahita yitega akadugara ebyiri n'umuneke. Hey. Ese ubu ngubu ibyo bintu hari intungamubiri bigira, ibyo bintu urimo urarya bimeze bite? Usibye voka wenda n'umuneke. Ese ni ukuvuga ngo nabyo birabifite. Bifite izihe? Ntabwo uzabura. Wowe upfa kwirira ntiwitaye. Ku biyifite cyangwa Ubu intungamubiri nkeneye. Wa mugani wowe ubu ngubu hari intungamubiri ukeneye? Icaniragabura. Aka gacaro karagabura. Uyu munsi ntabwo ugiye kurya ibihanga by'ihene. Ntabwo tukibirya, dusigaye turya inkoko. Ubu ntabwo mukirya bya bihanga, mwirira inkoko. Andi makuru se Nyamabo? Amakuru murayambaza uyareba koko? Ndareba y'inda nta yandi nzi yo. Ubuzima bwawe nzi uko umeze ubu ngubu none. Buri munyarwanda wese aba yumva yishimye yabonye umuntu arimo ararya. Ariko ntabwo ari bose. Harimo n'abababara. Bababazwa n'iki? Nuko umuntu arimo ararya. Reka. Wari umuntu wakubona urimo kurya akumva akugiriye ishyari akababara. Akamwana uyu munsi arahombye. Yihangana. Kuba atariye kuri iyo voka cyangwa ari kuvuga ngo ni bikeya nta kintu yari kubona. Oya? Ibi ni byinshi se biza ko bitandukanye. Kandi ujye uvuga ngo ka kagari ni gakeya. N'uvuga ngo buriya bano batipe bize bazi ubwenge. Voka bayirya yonyine. Kugira ngo buriya ngo voka sinzi ibintu bivura yonyine, sinzi ibintu imara mu mubiri. Yonyine suka igita ariko bige. Aya voka barayikata bakayishyira ku biryo. Yonyine. Yonyine ukwaye? Yewega Nyamabondo. Urabibona ute? Njye se ndabibona, ndabizi ibyo uburyo urimo kwenjoyinga njye wampayeho. Twenjoyinge. Ariko warya ku muneke? Umuneke nta ribi. Umuneke wo nta ribi, ikibazo no kubaza kurunda kwirinda hasi. Uwo mpereza hano nkwereke. Asante. Kangiye kwifu. Wowe nta musagiza w'amagambo urya. Kangiye kwifu. Aki iyo si inda nini. Oya ntago ari inda nini. Nimwe mwabize. Ubushize twagiye Nyamasaka uravuga ngo nta mukameramani urye. Kwa wa mubyeyi? Tumusuhuze cyane ariko yarabishimiye da. Inzoka irabyishimiye. Natwe twaraze mwishimira mubyeyi ni umumama mwiza. Njye buriya nkunda umuntu uri intellectuel. Yarabishimiye kabisa. Uzajya kumusura ryari? Ari ahantu kari kure. Masaka se ni kure? Ngo wajya agatengura Ruhengeri. Aya ntago ari kure. Sha ni kure pe. Ntago ari kure no. Uko buriya umuntu utuye Muhanga ari utuye hafi. Kare Muhanga si Muhanga na hariya hano hirya 19. Nandi ticyayo ni yangahe? Hariya se si 1000. He. Hariya uturutse aha? Dore abantu bari. Imasaka ku bitaro. Nanjye mvuye aha ngiye Nyamirambo banca 5. Imasaka ku bitaro by'abashinwa ze ni kure. Ni 1000 cyangwa 5. Ero ni 1000. Se ibi bindazi. Sha ndabihazi. Rero se siwe wayashegeye kuri buyamare. Kutababwiye kara ya giriti. Giriti yakuboneye ishyano. Giriti hoteli nuvuga ngo ariko iyi ngiyi niyo mu Kiyovu iravukana. Byose ni kimwe. Uzi ko nyirazo ari umureyo. Ni umureyo. Asoramo n'amafaranga menshi muri reyo. Reka. Ni ukuri kw'Imana. Wazamubwiye mugakorana ikiganiro. Ikiganiro n'abafana bakuru ba reyo. Oya ahubwo nuvuga ngo tukagira ahubwo mfite indirimbo. Ni giriti nkayizanamo. Nese wazamubwiye agashoramo ibiceri ukayisohora. Nta nubwo yiyemera. Oya. Wajya ngo umukobwa nuwe. Ukuntu bagenda gayagaye. Oya nguyu yaragafashe. Nameze nk'umuntu washimye urugo. Yashimye urugo kabisa. Wamubona? Cyakoze Imana izamufashe izamuha umugabo ufite amafaranga. Noneho yabera yambaye impeta uyu munsi. Yaramubonye aramufite. Umugabo? Uyu ni umugore w'umugabo. Babana se? Gutya nyagutya. Rwose. Uyu munsi byagenze neza none igikorwa kuko yishimye. Ubundi guseka byaga bigoranye. Urimo kumva arimo guturika ngo hehe. Urabona ko naseka neza. Shabundi byabaga bigoranye ubanza umugabo nta kintu muri minsi yakumaraga ariko uyu munsi byagenze neza. Ubuse umugabo we no winahara? Wendaga. Sokoze umugabo wazaba atagukubita. Ese nyama ko mbona wagize irari ku maso? Siraguye ko namaze igihe kirekire nabona abagore. Ubu urumva uri mu byishimo byo kumubona? Ndumva ndi mu byishimo. Uriya byara by'umutuku nkwerera indazi sha. Ngaho nifatire muri kamera. Oya ntacyo bitwaye n'ubundi. Wowe bari rifate. Agura bose wowe ntabwo ugira neza ko ufite icyayi. Ngo njyewe wowe inyuma yawe yizera tamo bebe. Genda nta kibazo. Ubu kandi wasanga uyu ngo ari we wanjye. Wowe se ufite akazi banza namuhobere. Urimo neza ariko umva are wenda. Kandi ubwo uri mu nzu winjiyemo abakobwa rukuruba ijijisha akakuvuga ngo avuye mu rugo ariye. Yagera iwawe witeka ibiryo akabitimbura kandi avuye mu rugo ariye. Ariko banza umutamike. Oya kisa bakimutamika cyose. Urifate gutya n'ifurusheti. Oya ntacyo. Nawe urakoze. Utabivugiye muri kamera se wanturiwe. Ngo guki? Yanze kubivugira muri kamera. Yanze kuvugira bibiki? Ngo murakoze. Ese ngo mama baramubona ari kuri kamera. Ahubwo buriya mu muryango wabo niwe wisukomera kuko niwe bwa mbere, niwe muntu wa mbere wabo mu muryango wabo ukomeye ukora muri hoteli. Niwe muntu wa none mu muryango wabo ugaragaye kuri televiziyo. Ahubwo yabo baretse gusenya mwana umuntu. Oya. Rero se ubu ushatse kuvuga yuko ari we muntu w'iwabo ugiye kuri kamera bwa mbere? Cyane. Wowe uwiwanyu wagiye kuri kamera wa mbere utari we ninde? Njye mfite nabo duvukana b'abahanzi bakomeye. Mu Rwanda se? Bande? Nk'uyu nguyu bita ngo niba ari zo Otrap. Zeo Trap? Ni mubyara wanjye. Reka reka. Ni ukuri kw'Imana. We mwiyeterera kuko ari umusitari. Oya ni umusese, ni umusitari kundusha. Rero se urarusha ubusitari Zeo Trap? Nta naho duhuriye. Biriya aririmba ngo njye nanjye nabimenyeje muri korera ari mubyara wanjye. Kera twamwitaga Muhire. Abaririmba ibiki? Hari indirimbo ye n'imwe uzi? Ndazikurikirana. Ngo mu mazi. Ngo niwe bataye. Ubwo mu mazi abavuga iki? Ni abahetasi. None ubwo iryo fite n'abafite se? Buriya none hari n'undi witwa ngo niba yitwa nde? Nawe ni mubyara wanjye. Uwuhe se? Nawe arahari batuye Kicukiro. Yitwa nde? Yitwa ngo Muhire, ariko nyine buri tumwita Muhire. Ariko yararihinduye. Yitwa nde nyine iry'ubusitari? Aba ari birebire ibizina byabo sinjya apfa kubimenya. Ubu nawe ubonye amahirwe cyangwa ubishatse wajya gukora indirimbo? Ukaba umusitari? Kandi mfite eshatu. Indirimbo se? Ziri hanze? Mfite ebyiri muri studio n'indi iri hanze imwe yabareye. Iri kuri YouTube se? Reka reka. Ntabwo urayireba? Ntayo nzi. Uze kuma link yayo nyirebe. Cameraman ntabwo woyizi. Cameraman yarayibonye. Kandi hari no mu byuma byo narayibonye nkagira ngo warayirebye. Reka reka. Bavuga ngo turabareyo bo ku mutima, turabareyo bo mu maraso. Ariko rero indirimbo mfite yo nshaka gusohora. No kuvuga ngo yo igihugu ndabanyifite. Urajya katana hose bavuga ngo ni Nyamabondo, ni Nyamabondo yaririmbye. Ngo bahita ngo twenjoyinga. Ese nyama ufana Rayon Sport? Cyane mbikuye mu mutima no mu mutwe. Nese baguhaye amafaranga ngo kora indirimbo ya APR wayikora? Oya ibyo se ko ari business. Sha nawe urumva kuko nawe ugiye kuba nka babandi. Ubaze mu magambo waririmba washyiramo ngo urukundo rw'uyikunda. Cyane rw'ubishyiramo kuko buri mu guhiga. Nose Senderi ntabwo ziririmbye zose ikipe zose mu Rwanda zifite indirimbo. Ariko abana Senderi afana iyihe kipe? Afana APR. Kandi na Rayon yayikoreye indirimbo. Yonyine se ni zose. Ariho nuvanga iriya bari muri business. Ntabwo Senderi ndashaka umwaka kapera kuzasohora indirimbo kuko nari umufana we kera. Reka reka. Uriya wakuze ukunda Eric Senderi? Nakundaga ibihangano bye. N'uyu munsi ariko uracyabikunda? Buriya yari n'umuhanga. Wenda muri iyi minsi nese ubu yarapfuye. Oya. Kuvuga ngo muri iyi minsi nta nakigaragara. Kandi koko umuntu aranasaza. Ariko Senderi niwe muntu wuzuza stade. Senderi nawe muntu yagiye kuri stage ewana hose arakubita akuzura. Nabyutse. Wowe murebe umubwire ndaje ndakuvugisha mu kanya. Oya we. Anya uri umukire kubera ufite ama smartphone abiri. Oya, ni Imana yangiriye ubuntu. Iyi niyo niyiguriye. Zifata ari ebyiri turebe. Iyi ni iPhone. Ni ukuvuga ngo iyo ngiyo nuyima, iyo ngiyo ufite ejo nuva mu cyiciro ukajya mu kindi, iyi nzahita nyiha umuhungu wanjye. Iyi. Wa muhungu wawe? Ese atunga telefone akiri umwana? Kuko none n'ubundi kuko hari igihe uyimwima akayigurira, ariko uvuga ngo uhita umubwira ati niyo uzaza wigiraho, kuko zibonye ko ibintu byose biba birimo se, niyo azaza yigiraho. Noneho ubundi iyo ngiye ngiye kujya nkoresha kariya kazi kugira ngo channel yanjye itere imbere. Iwawe ugira network se? Ndayifite, narayiguze. Y'ukwezi? Naguze ka kandi ka veni bita ngo ikira, kamwe k'umweru nyine ka mango. Ubu ngubu ufite free network kabisa iguruka yuzuye. Nyamara muri iyi minsi se urateganya gushyira icyanze niyo ndirimbo? Ubu ugiye kwinjira mu cyiciro cy'abahanzi? Ndashaka kwinjira muri cyiciro cy'abahanzi, ariko ndashaka no gushyira kuri biriya nize nakubwiraga byo kujya hariya byo gukanika, niba muzanye ko wamfasha we ngiye nkajya nza nkikoreramo utuntu dukeya, niyo najya nkora iminota 30 nkigendera. Kuko urabonaga iki gihugu cyacu hagati ya 2030 na 2028, yego, umuntu udafite ikintu azi kugira ngo ajye hano mu mujyi bizaza bimugora. Gute? Ni ukuvuga ngo udafite ikintu azi cyangwa udafite ibyangombwa azaza ari inzererezi. Ariko ni ukuvuga ngo niba mbyuka mu gitondo nza nizera nganje gukora, urumva biba ari byiza. Reka unamamagaye umbwira ngo ngwino nkorere, nkubwira ngo ndi mu kazi, ngo reka maze mfuga akantu, wajya ubiha agaciro kurenza kumamagara ndi mu rugo nkawe. Cyane uryamye. Ndyamye. Nkaba ngo reka mbanze njye ko. Kandi bwirega ibi biranarangira. Ariko biriya narabyize mu ishuri ntabwo byarangira. Hagiye wabyize igihe kingana iki? Nabize imyaka 2. Ufite certificate yabyo? Akora n'umuhanga, umuntu wiga mekanike imyaka 2 aba azi ikintu. Nubwo twizana neza twigishwa n'Abahoranda. Mageragere. Ubu ngubu imodoka ishobora kwibanira ku muhanda ukaza ugahita uvuga uti yapfuye iki n'icyo uta cyane. Uzi gutwara se? Nibyo bintu yakayemerana nzovu banziho. Bakavuga ngo ariko wabyigiye Mageragere. Abandi ko biga mekanike bakajya kuyisoza bafite amaperimi bazi no gutwara mu muhanda n'iki. No sara twaratwaraga. Uyu ni cameraman. Cameraman dore uyu munsi urarya. Uyu munsi urarya. Cameraman ni murya dore. Itiku ryawe. Twagiye hakurya buzinyama induru ziravuga. Hakurya hahandi. Hahandi. Eshaka kurya ku mushyushyu. Uriya mushyushyu wari uryoshye ute? Fata kuri iyo mikrofone. Uriya mushyushyu. Uriya mushyushyu warise. Wari uryoshye pe. Uriya mumere rero ewana yaragukunze, nushaka uzasubire ujye kumusura. Ko numvise ngo afite umugabo ukomakomeyemo yambona kamera amazi agira ngo nje kugira. Oya. Kumusigara kurura. Oya hariya tuba turi muri entertainment nta kibazo. Cyangwa umugabo ni umusportif, uri abasportif rero batagira umutima mubi. Oya nta mutima muberega, bino tuba turimo nakazi kandi ka Ubona ko ufite na kuteri zigezweho. Izo kuteri ufungira inyuma. Mfungira inyuma. Ukagenda igikano wakibyiringiye. Bameze nk'umudepite. Ayiwe. Ariko koko wikanira nk'umuntu ufite ibiro. Kera nikanira? Komeza ngo kera. Kera baravuga ngo habayeho. Ubu hari igihe wigize kubaho ungana niyo mikrofone ufashe. Utari munini. Ntabwo nari mugize ariko nari ndi mugeze. Wari uhorose. Nari naganaga nawe. Nari umukinnyi w'umupira ukaze. Wowe? Ataka de point. Wewe wari umwataka? Njyewe. Ubu se wari uzi gutsindisha umutwe n'iki byose? Bana. Nari uwa mbere. Yewe nawe ubwo wabona iki? Nigeze gutsinda igitego kimeze kimwe cya Van Persie. Van Persie muri Mani. Kimwe yatsinze Ubuholandi. Afana wa Arsenal niko gahinda mutajya mushira ka Van Persie. Oya kiki. Generasive ikarangira. Kuko yavuye muri Arsenal akaza muri Mani agahita atwara n'igikombe. None se wagira ngo none nicyo yaragiye gushaka. Nyine wa yavuye muri Arsenal agiye gutwara agiye muri Barcelona gutwara Champions League. Nyine wanyu yari yarakibuze. Yari kuzagikura ese. Zira ziba ari impinduka. Oya ariko yabonye yuko ikipe yanyu nta cyerekezo igira. Yazajya ihora ikina. Arsenal se ikipe ya gatatu mu Bwongereza ifite ibikombe byinshi. Mu mukisi. Muri Premier League. Arewe. Ifite ibikombe bingahe? 13. Bya Premier League? Umva ngarasekara. Ibiheruka ryari? Ngwiki? Ibiheruka ryari? Igikombe giheruka kuvuga igikombe duheruka 2004 tugitwa tudatsinzwe. Tugera no ku mukino wa Champions League finale dutsindwa na Barcelona. Arsenal ubu ngubu rero yabaye ndohera abandi. Hoya namwe se ko nayo mwaga mugiye n'ubu ngubu Liverpool. Uri kugira ngo wemere uyu mwaka ntitugitwara. Tugitwaye. Ubwo ruva mwebwe nimwe nkuru yabisigaye musozi. Nimwe namwe musaba ngo uko namwe ubu ngubu 10 irahiritse. Mwese mwagikuraye. Irihiritse nta n'icyamazi. Mwese mwagikuraye. Noneho Man U nayo niba isigaye ngo ukina bya bintu. Twatwaye FA Cup se umwaka ushize? Iyihe? FA Cup turayifite. Igikombe cy'igihugu babahe n'ikindi. Arsenal bifite ari byinshi kuri abo ubivuga. Urareba ibyo byinshi mu Bwongereza ifite 25. FA Cup irusha agaciro Premier League. Inyi? FA Cup. Ayiwe. Ni ikiza cy'igikombe cy'igihugu. Cecaka itoreza. Igikombe cy'igihugu. Cecaka itoreza. Premier League sha. Premier League irusha na Champions League. Arewe ninda bikubwiye. N'imbere y'Imana. Ninda bikubwiye. Ku mafaranga. Amafaranga ntuza FA irusha ntuza Premier League. Gute? Gute? Bona nabona kufasha gura umusiportifu. Ahubwo we ntabyuzi. Oya. We ntabyuzi. None kugira ngo wemere. Twebwe kano kajye duhishijemo Champions League kwitwa na Champions. Cyangwa niba bafata n'indi kipe yari yose. Yakuvuga ati Premier League niyo dushaka. Nuko mutayibona nyine niyo mpamvu ari. Twarigeze kuzitwara. Ari Premier ntimwayibona. Twayibona. Ari noza Champions League ntimwayibona. Kugira ngo wemere ko Arsenal nta mboga irya ni ubone yageze ku mwanya wa mbere. Uzahita uvuga ati nibwo bwa mbere nta sezo Man City yabatwaye igikombe Arsenal iri ku mwanya wa mbere buri imikino 4. Imikino 4 ni mike se wasiga 14 rero. Yes bafana mu nkunda kandi mu nkurikirana mwabonye yacu no yacu none yazanye agashyi. Nukuvuga ngo ku macano niyo mpamvu utanze kadugara. Babyita kadugara. Bari bimageragere mwabonye ko natwe tuyarya. Abantu bimageragere urabakumbuye se? Eze ujye usubirayo? Nagiyeyo nka kabiri ariko ndashaka gusura gushusha umwanya iba yitwa Igira neza Eric. Ariyo imageragere? Ari imageragere. Ewana ubu ndashaka kuzakujyana ku mazi Igisenyi tukambuka i Rubavu tugakora ikiganiro turi aho hantu kugira ngo n'abantu baho bagukunda bagukurikirane. Turi live. Aho tuzayishyira live n'isi yose bikireye. Cyane rwose. Kizajya kiba kiri live kabisa. Abantu bose bagukunda bagukurikirana bazabibone. Yakamwana wavumbutse mu mwobo urimo shaka kuza tukigira iwanyu. Yakamwana yaburiwe irengero. Ariko na numvisha afite muri umuntu we nawe ufite kwigambo. Ufite confidence ahubwo uvuga ngo ari hamwe n'umuryango. Ariko yakubwiye. Era yambwiye ngo de petit frère wa Yaka. None se aba yumva ibyo byamutunga we. Ngo de petit frère nibyo abure kuza gukora. Fata kuri iyo microphone dusoze mbere yuko dusoza ariko twibutse abantu yuko twicaye kuri Great Apartment. Bana Great none nabimenye neza. Ni n'inshuti za boss wanjye. Ariwo bita Wisdom TV. Akaba yitwa Rudasigwa Fred. Yampaye Ayo mazina yitwa abantu bakeya. Urayazi ujya amazina yanjye yo. Ntago nayoberwa. Yes. Areka ako kantu ka Ayiwe. Yes, ni uvuga ngo hano ni uvuga ibintu byose birahaba. Haba inkoko irimo umuceri ngo iguri mu 18. Niyo umuntu ahamagaye baranayizana. Cyane. Hari babyita delivery. Free delivery. Ariko harabura ka piscine. Piscine irahari. Piscine bakuye mu mujyi. Kuye mu mujyi. Aha nta piscine hari kubera yuko ushaka koga ukajya mu gishanga. Ariho n'ubanga ibintu byose byibanze birahari. Murakoze kandi turabakunda. Oya buretse kugenda se. Ara kuki usezera wiruka. Ngo cameraman wakamejeje bita harya bakwita ndesha. Ngo Dash Presents. Ntacyo bamwita Dash ariko ntago ari Dashimu. Ni Dash ni uvuga ngo ni umukameramani yandika filime neza kandi harimo abantu bashaka nk'abantu bashaka kuzamuka. Ariko mufite ubushobozi ntago bazamurira ubuntu muri iteranya mukaza akabafasha kwandika ibyo bintu akanabafotora ariko mukamuha amafaranga. Nta bintu by'ubuntu bibi Kigali. Nimero ya telefone ubwo muza kubonaho niho mwajya mumubonera. Dufite rero n'umukameramani ufotora abafoto neza yaba ari ay'ubukwe niba ari n'ay'iki. Nubwo muri iyi minsi mumaze iminsi mumwambura ariko iyo uje neza umuhamira. Ariko ndashaka kuzagukorera t-shirt igira ku maguru. Yanditseho gutyo. Ahubwo neza yindi Gisenyi nambaye. Nzakujyana Igisenyi wambaye t-shirt Turajyayo ryari? yanditseho Wisdom TV. Turajyayo ugera ryari? ku kirenge. Bisobanurira Abanyarwanda kuri turajyayo Iki ryari? cyumweru turajyayo. Kuwa Muri kangahe? iki cyumweru, hagati yo kuwa gatatu no kuwa kane tugomba kujyayo. Ubwo ni ukuvuga ngo ni tuzajyayo kuwa kane. Nawe akazaba yavumbutse. Umva, ni ukumpigira yaka hasi hejuru. Yes, nibwo ibyo ngiyemo ndamubona. Ni ukuvuga ngo rero urumva, umuntu ushaka kwifotoza amafoto y'ubukwe, umuntu ushaka kugira gute, ibyo adasobanukiwe, si ushyiraho nimero kuri ya telefone yawe? Cyane. Yes, ubwo ngubwo muramuhamagara. Uyu mugabo ni umusore mwiza, nta nubwo ari umugabo, ariko asa nk'abagabo bitewe n'ibikorwa bye. Ushaka kunshakira umugore? We, ni ukuvuga ngo abagore bo ntabwo wababuze, kuko abagore ni miliyoni 8. Kuki uvuga ko ntababuze? Ndamufite se? Narashatse. Wewe ni ukuvuga ngo urashaka ufite indi myumvire iri hejuru, ariko uzamubona. Imana iguhe umugisha, nanjye naramubonye, Imana ibahe umugisha. Nyamabo, asante sana cyane, wakoze cyane kutuganiriza. Nanjye Reka ndabyishimiye. Reka tubane mu biganiro byacu by'ubutaha, wakoze cyane. Murabona ko ibiryo byananiye. Byarakunaniye. Ibiryo Turabibona. byarananiye, nibyo nababwiraga.